Iyo bimenyekanye ko uri umunyamakuru ugenzwa n'akazi birakugora kwinjira mu bitaro bya Muhima, niko natwe byatugendekeye. Umuyobozi yadusabye kubanza kwerekana uburenganzira bwanditse buturutse muri Minisiteri y'Ubuzima nyuma yo gutanga ubusobanuro bwimbitse no guhabwa amabwiriza yihariye arebana n'ibyo kwitondera mu bitaro bya Muhima. Radio Flash na Flash TV twemerewe kwinjira mu bitaro, ariko duhabwa umukozi ugomba gukurikiranira hafi ibyo dukora. Uyu mubyeyi dusanze ku gitanda yitwa Nyabyenda Sara, yashakanye na Kayijuka Rudoviko, batuye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge. Yari atwite impanga, ariko kwa muganga bamuha umwana umwe, bamubwira ko ariwe gusa wavutse. Nta mpamvu n'imwe yigeze ahabwa itumye bamuha umwana umwe. Radio Flash yabonye kopi y'impapuro uyu mugore yagiye yivurizaho n'izo yivurijeho kwa mazimaka. Ubwo nari navuye kwa muganga bambwira ko mfite abana babiri mu nda, maze kubyara bya abana babiri koko. Ubwo nyine mbona umwe, undi nabanyeretse, bari babiri ariko nzi ntanabonye. Basobanuye ko ndahari nabanyeretse, ngende konse umwe kubera ko niwe nabashije kuba undi nawe ndabona. Izi mpanga yari atwite ni urubyaro rwe rwa gatatu. Kayijuka Louis, umugabo wa Sara Nyabyenda, akimara kumenya ko umugore we yabyaye umwana umwe ngo yataye umutwe. Kayijuka ntiyemera ko umwana we yapfuye, nubwo bigeraho nabyo bikamuzamo. Ngo hari abamubwiye ko abaganga basigaye bagurisha abana b'impinja. Umugore we yari atwite umwana w'umukobwa n'uw'umuhungu, umuhungu niwe wavutse, niwe afite kuri ubu ngubu. Aho twamusanze yari arimo amuha ibere. Kayijuka avuga ko kugira ngo ibitaro bya Muhima byakire umugore we byabanje kugorana, ngo baramurangaranye ku buryo bukomeye. Umugore we yabyaye abazwe. Mpita mwihutana ndamuzana mugeza kwa muganga ku Muhima. Mugejeje imbere y'abaganga banga kumwakira, banze kumwakira ndababwira nti harabura iki, ati tarasiferi mba ndazibahaye, mberekana uru rupapuro rwerekana ko atwite impanga. Nahise seka ndabwira nti banza abaganga babeshye, ko wa mbere yambwiye ko ari babiri ntamifitiye n'ubuhamya, wowe ukaba umbwiye ko ari umwe, reka ndebe uko bizagenda. Akira ntabwo byagarukiyeho, babonaga umugore afite ikibazo kubera ko yabyaraga bamubaze, yabyaye umwana wa mbere bamubaze, abyara uwa kabiri bamubaze, noneho yagize impanga ebyiri mu nda, noneho bataramubaga. Ubwo ngubwo nizo dogiteri yamaze kuvuga ko zirimo, bituma biba ibintu bya irijasi. Dogiteri yatubwiye ngo agiye kutwereka umurambo wacu, aratumanukana twereka ahantu twicara, aragenda ajya gushakisha mu mirambo, arawubura aragaruka ati numva yivugisha abwira abantu ngo ariko ngo abantu bakoze kare bari he. Abantu ba taravayeri nibo bamubwiye baterega niba ati atabantu ati niba n'umwana bamujugunye, niko abataraveyeri bavugaga. Abonye ninjiyemo azanazanye igitabo ati ndagira ngo wite umwana izina. Ndabwiye ntabwo nite umwana umwe, narabyaye babiri, mumpa abana babiri mbitire rimwe. Numvise amakuru ko n'undi yapfuye, nawe ndamwita izina nubwo yapfuye, ndamwita ntacyo nubwo yapfuye. Ubwo umuganga wari uje kwandika ambaza n'amazina y'abana amubwiye gutyo, mbona arigendeye. Ngumaho nibereye mu kibazo cyanjye. Ubwo ntabwo narekeyeho, nagomeje guserera kwa muganga ashaka umwana wanjye, cyangwa se nkashaka uwapfuye ahantu aherereye nibura ngo njye kumushyingura. Kayijuka avuga ko yabwiwe n'abaganga benshi barimo n'abo ku bitaro bya Muhima ko umugore we atwite abana babiri. Ibyo Kayijuka avuga byemezwa n'umuganga uvurira ku Kimisagara, naho barahipimishije, haba icyuma cyitwa ekografi kireba uko abana bameze bari mu nda. Amakuru dufite kuri ubu yemeza ko uwo mwana ashobora kuba yarapfiriye mu nda igeze mu mezi atatu gusa. Ibimenyetso bikaba byaragaragaye mu gikorwa cy'abaganga cyatumye havuka umwana umwe gusa. Uwo muganga wamupimye yitwa Mazimpaka Charles, afite ivuriro ryitwa Orol riri mu murenge wa Kimisagara. Aya ni amakuru afite mu mashini ye yanditse ku buzima bw'uyu mubyeyi. Tariki ya 20 z'ukwa kane umwaka wa 2017 twasanze inda ifite ibyumweru 27 n'umunsi umwe. Tuteganya ko yabyara kuri 19/7/2017, akabyara abana babiri umuhungu n'umukobwa, bari muri position ya siege, ni ukuvuga ko bari bicaye, icyo gihe bari bazima. Ibitangazwa na muganga Mazimpaka bisa n'ibyamaganira kuri amakuru avuga ko uwo mwana yapfiriye mu nda mu mezi atatu abanza. Dr. Ntwari Ndizeye uyobora ibitaro bya Muhima yatubwiye ko badatanga amakuru yerekeranye n'ubuzima bw'umurwayi keretse mu rukiko. Twavuganiye ku murongo wa telefone.
mubwire hari ibazo bimwe ndi nk'umuyobozi w'umurenge mu kavuga ngo barandengagije aha nahita mbabwira uko byaje ariko ngiye mu mwuga wanjye mfite ama restriction menshi umuntu iyo yarenganye cyane cyane twe iwacu iyo haganywe inkiko icyo gihe niho tuba turi ya raporo yo kuba twasohora dosiye yose. Minisitiri w'ubuzima Dr Diane Gashumba yavuze ko agiye gukurikirana iby'icyo kibazo. Nta makuru afatika agaragaza neza aho uyu mwana wa Kayijuka wa kabiri yagiye. Kuri ubu Kayijuka imyumvire ye ni iyihe? Niba bataramutwaye yenda ngo bamugurishe akaba yaba yenda yarapfuye impamvu batanyire ku murambo nicyo kibazo ufite. Nibanyire ku murambo cyangwa banyire ku ariko ubu banyeretse umurambo sinamwemera. Keretse bamunyereka cyagihe namubazaga kuko umu ngubu ntabwo yaba ari ntabwo yose yagaragaza ibimenye. Biragoye kumenya koko niba abana b'impinja bagurishwa ariko ikizwi ndetse benshi bahuza nuko ibitaro bya Muhima bitanga serivisi mbi kuba bigana by'umwihariko abagore batwite. Inosa Gasabato Flash TV.